radiyo ijwi rya rubanda inyandiko madamu madelene ibicamumpaka yagejeje ku rubuga rwa twese rwa radiyo ijwi rya rubanda rwo ku itariki ya kabiri z'ukwa gatandatu ibihumbi bibiri na cumi na karindwi asobanura uko abona ubu ishyaka efudaye y'iyi nkingi madamu madelene ibicamumpaka yanditse avuga ati ngiyo kontribisiyo yanjye muri icyo kiganiro cya nimugoroba ati cya mbere ikibazo fdi ifite cyizwi cyane n'abahoze mu nzego zayo kikaba ari nacyo gituma kugeza ubu nta ntera igikomeza gutera nk'uko byari bimeze mbere muri bibiri n'umunani bibiri na cumi na kabiri ni strategie de lute bafite itajyanye n'igihe tugezemo ituma bakomeza kwitwara nkaho ari bo bonyine bakiri mu kibuga nka cya gihe bakaba batihanganira undi muntu wese cyangwa se irindi shyaka n'indi organizatiyon politique yajye imbere ikagaragara ikayobokwa ku buryo iyo icyo kintu gisa n'ikigiye kuba abari muri fdu ari bo bafata iya mbere mu kurwanya gusebya no kwandarika abandi batinyutse kwigaragaza ndetse ibyo kurwanya iriya ngoma bavuga ko bakora bikaba bibaye sogondera ibyo byo gusebanya kurwanya no kwandarika abandi batinyutse babanje kujya babikora direkitoma batihishiriye noneho bimaze kugaragara ko hanze babagaya batangira gukoresha abandi bantu ariko bikanga bikagaragara ko ari bo babiri inyuma icya kabiri ingero ni nyinshi nkabonye inyandiko bonifasi twagira imana yashishimiye atuka padiri nahimana na madamu kasinge na dine wari wamuherekeje abahora ko nabo batinyutse kujya kugerageza kwandikisha ishyaka ryabo no kwiyamamaza ubwo babahezaga na ntibashobore kugera i kigali wumvaga uwo bonifasi arimo kubyinira ku rukoma yongeraho n'amagambo mabi cyane ati nibaze baba kubita gafuni etcetera etc, etc. noneho umuntu akibaza ati we ko yemerewe gukora politike mu rwanda akaba adakubitwa ako gafuni ni iki umuntu witwa ko ngo ari en oposan yakwanga ate ko hagira abandi baza nabo kubikorera mu rwanda ngo bafatanye gushaka uburyo bahirika se ndetse n'ubwa kabiri ubwo padiri tomasi na madamu kasinge babahezaga za ventemu muri berijike ibyakurikiyeho twarabyiboneye n'ubwo bandaritswe n'abandi bantu ariko buri wese uzi gukora za analise yamenye aho biturutse icya gatatu ikibazo gikomeye abayobozi ba fdu bu bafite ni ukumva ko nta wundi munyarwanda ugomba gutinyuka kujya gukorera politiki mu rwanda uretse ngo ingabire wabo kuko bumva ko ngo baba bamutwaye ubuvedete n'ubutwari ubuvedete n'ubutwari anthrogeome ariko njye uko nabibonye si ubuvedete ubuvedete anthrogeome bwa ingabire cyangwa se urukundo baba bamufitiye bimirije imbere kuko iyo bibi ibyo ntihari kuba harabuze nyuma y'imyaka hafi irindwi afunzwe n'umuyobozi n'umwe wo muri fdu yo hanze aho ingabire yaturutse byibuze wihandagaza ngo ajye kumusura wenda nawe bakamuheza hanze bamwangira kwinjira cyangwa se nawe akagushwamo nkawe bityo akababaye ikindi gitambo nk'uko ibyo byari kuba bibaye indi gihamya ishyira agasenda mu rugamba rwari gukurikira iryo hohoterwa n'ako karengane icya kane none rero uko ibintu biteye fdu sitarategi yayo nyamukuru ni ukugendera ku makuba ingabire yagize ageze mu rwanda mu byo bakora byose bakagendera ku izina rye muri sitarategi zose zigamije kubaha inyungu z'ubwoko bwose mu by'ukuri izina rya ingabire efudeyi barigize emfundo komerise umuntu yagereranya n'ukuntu jenoside yabaye mu rwanda kagame nawe yayihinduye fondokomerise ahahisha hirya no hino agahora arwanya ahiga bukware aroga arasa anakorera ibibi byose bishoboka umurwanya wese akanagaragaza za gihamya sima usigaze uruhare we ubwe n'ingabo ze za fpr bagize muri iyo jenoside ngiyo pararizime nakora hagati y'imyitwarire y'abo banyapolitike murumva ko kubohoza abanyarwanda muri ubu buryo ari ukwikira igi kuvanze no gushinyagura fdu icyo yamye ishaka ariko cyayinaniye cyane ubu ni ukwifatira andi mashyaka yose akayigenda mu kwaha kandi akaba ari yo ikanayobora iyaganisha muri iyo strategi yayo ya maze gusobanura na yo akinjira muri iyo lojike yo guhahisha izina rya ingabire strategiqement politiqement financierement etc ariko ari bo babicunga byose or ntibishoboka igihe benshi bamaze kuvumbura iyo migambi ya rwihishwa anthro parante bute kashe utabyemeye akabivamo akanabyamagana nawe aratotezwa aratotezwakandarikwa agasebya uretse ko wenda sisipansiyo mbese nka biriya bona ifasi twagira imana yagize padiri tomasi na madamu kasinge ariko ibyo ntawe byakanga kuko gukora politike cyane mu bihe tugezemo bisaba kugira umutwe n'umutima bikomeye epfi turi mu bihugu bigendera ku mategeko uwahohotera undi wese yabibyozwa icya gatanu naho ku byerekeye diane rwigara we nk'umudemokarate ngese narwanya ko nawe agerageza buri munyarwanda wese wiyumvamo iyo misiyo akayitangira ni uburenganzira bwe kandi igihe cyose ngiye peresonere nabona ko arwanirira inyungu z'abanyarwanda bose nzamushyigikira uretse ko kugeza ubu kuri diane rwigara ntarabona ko avugira abanyarwanda bose cyane nkurikije amagambo yavugaga kuri opoziiyo yo hanze ndetse no ndetse no ku banyarwanda badahuje ubwoko nawe mbere yuko nabo kagame atangira kubakubita agafuni ku bwambuzi bw'ibintu n'ubuzima nanone kandi kugeza ubu sindumva mu byo atangaza asaba ko urubuga rwa politiki twese abanyarwanda babishatse rufungurirwa ariko nk'umukristo nemera ko buri wese ufite umutima nama iyo akojeje cyangwa se yibeshye ashobora kwicuza agahinduka akaba ariyo mpamvu ntarwanya ko uriya mukobwa nawe yagerageza kuko ntawamenya iyo ugutinyuka kwe kuganisha kuko gushobora gutuma biba imbarutso y'uko urubuga rwa politiki rudufungurirwa twe twese twiyemeje urugamba rwo kuzaringaniza abanyarwanda bose imbere y'amategeko marie madorine bica mu mpaka iyi ni radiyo ijwi rya rubanda